Samusi, Ndakumva. Ibintu birimo biracika aha hanze ngo nibafungura ububari, mbere y'uko bafungura amashuri bafungura akabari mbere y'ishuri, cyangwa bafungura amashuri mbere y'ububari? Kugira urwenya, bafungura akabari, urumva, mbere y'ishuri, abantu bafite utubari babona amafaranga yo kwishyurira abana ishuri. Reka nkubwire, nakumvishe. Bafungura akabari rero, amafaranga abagabo badafite ububari bayaterure bayashyire ba nyir'ububari. Hanyuma mbere y'uko ububari bufungwa, abana ntibigaga kandi n'abagabo bakanywa? Umva kandi. Uzi ko musetsa? Umva kandi. Bafungura utubari. None se Amafaranga hari ubwo- aboneke. Ariko Reka wari mbanze nkubwire. Hari harimo korona. Uretse mbaze nkubaze, korona se hari Korona abayajyanye? yari igihe. Korona se hari abayajyanye amafaranga? Ahari- Uko imipaka ifunze, korona yajyanye amafaranga he? Amafaranga ariko bari twari dufite twarayakoresheje aragabanuka. Ahubwo avuga ngo tuvuge wenda hera ku baseriveri, nta bana bagira bishyurira ishuri, maze uhere ku baki, ku ba manager, gera mu bakora mu gikoni mu tubari ba mucoma, nta bana bagira, urumva? Ubundi ugere no ku bandi noneho. Noneho reka nkubaze. Uzi ko usetsa? Mu kabari, abari mu kabari, ari abaje mu kabari n'abagakoramo, abenshi ni abacu. Abagakoramo ni abakajyamo, ariko noneho ubwo iki Oya. impamvu Oya. Wari bwajye Ari abajya mu kabari, Ndimba. ari n'abagakoramo, abenshi ni abacu. Wari bwajye mu kabari abana bawe bakaburara? Wowe ntujya kunywera iyo wasaguye? Ubu se hari agisaguka hano? Asaguka ari se Hari yagiye? amafaranga agisaguka? Yagiye nk'imipaka ifunze. Amafaranga korona Ndakuyamye wa yarayajyanye. mugabo. Umva rero, Mubanze mufungure utubari noneho. Samusure yemeje utubari, ariko ngende ndemeza amashuri. Amashuri se, abatunze utubari bazishyurira icyo abantu? Abatunze Amezi utubari. 6 arashize badakora. Mbwira, abaseriveri, abacoma na bene utubari na bene amazu utubari dukoreramo bazishyurira icyo abana amashuri? Utubari twahindutse resitora. Umva, umva ubuzimuzi.